Nkuko mubimenyere rero muri gahunda n'ibiganiro byacu bitandukanye, ubu ngubu turi Ngarama, ni mu karere ka Gatsibo, umurenge wa Ngarama, aho twasuye itsinda ry'abadamu batunganya imisatsi n'abadamu bona bakorera mu isoko rya Ngarama, bari kugerageza gusurviving kugira ngo babeho. Batuganirije byinshi ndetse baranatuganiriza byinshi ku bijyanye n'imibereho yabo, batubwira amateka y'itsinda ryabo, igihe bahuriye, uburyo icyo bibamariye, ndetse hari n'ibyifuzo bafite. Bafite ibyifuzo by'uko bazagira salo itunganya imisatsi. Wowe rero dukurikiye, wowe ufite ubufasha ndetse n'indi nkunga wabatera, umwanya n'uwawe kandi dufatikanye tuzamure iri tsinda. Nitwa Bujyakera Jean Paul Gutamani Guta, nufashwa yafasha organization. Hano mutureba twasuye itsinda ry'abadamu bakora umwuga wo gutunganya imisatsi, twagira ngo atangira twibwira uba kuri iri tsinda tuganire. Mwatangira mutwibwira. Banyita Christine wa Mungu, nkabahamagarariye abadamu bakora imisatsi bakorera mu isoko mu biciriritse byoroheje, akaba ari byo bibasha kutugaburira. Murakoze. Mwatangiye ryari iri tsinda ryanyu? Mugizwe n'abadamu bangahe nk'uko twabibonye? Muri bangahe? Mwatangiye ryari? Mukora ibijyanye n'iki? Twatangiye mu mwaka w'ibihumbi bibiri. Tuba tukora ibintu bijyanye no gutunganya imisatsi, hanyuma rero tukayisukura, hanyuma tukabona ibitunga abana. Twiganirira, urabona igihe mwatangiriye hashize nk'imyaka ingahe? Ese mubona bibicamo bigenda? Hashize nk'imyaka nka 25. Byagendaga, ahubwo ikibazo dufite ni ubukene tuba twifitiye, ubwo twasabaga nk'inkunga. Murakoze. Ubusanzwe hano twasanze mukorera, urabona n'ahantu mu isoko, ese ni izihe mbogamizi muhura nazo mu kazi kanyu ka buri munsi? Watubwira wisanzuye kugira ngo n'udukurikiye n'undi wese udukurikiye, hari ushobora kuba atarazi ko wenda mubikora, akaba atarazi uburyo mubikora, cyangwa se n'ingorane muhura nazo, utuganirije ukatubwira ni izihe mbogamizi muhura nazo? Murakoze. Reka ntabwo navuga njyenyine kuko mfite abanyungirije, reka na mugenzi wanjye nabo turabageraho. Imbogamizi tugira ntabwo tuba twisanzuye mu isoko. Iyindi mbogamizi tugira ni ubukene kugira ngo tubashe kuzamuka, kubera ubukene tuguma ahantu hamwe. Murakoze. Nitwa Yankurije Donata, nkaba nkora umwuga wo gukora imisatsi hano mu isoko ry'Ingarama. Nk'ubu se uyu munsi ugiye kureba ugereranije biragenda, uyu munsi wakoreye nk'amafaranga angahe? Uyu munsi bigeranyije wenda nakoreye nk'amafaranga nk'ibihumbi bibiri, nubwo ntarabara ariko bibiri birimo. Watangiranye n'aba ngaba? Njyewe natangiye 2005. Kugeza ubu ngubu bavuga ko bikumara iki? Hari ikintu byangejejeho kuko mituweli nyishyurira ku gihe, ndakora amafaranga nkoreye nkaturamo itsinda, nkishyura mituweli, abana bakabona inifomo bakanajya, nta kibazo rwose. Nubwo aba ari make ariko tuyejera neza, ukabona ibishoboka. Yego, ntiwuba uri mu rwego rurerure, ariko uko biri uragerageza. Ubu icyifuzo cyawe ni ikihe? Ni izihe nzozi mufite nk'itsinda? Kuba hagize ikiboneka ibyo mwagira kuki? Ikibazo nk'ubu hagize umuterankunga tubona akadutera inkunga nka koperative yacu, twareba n'ikindi dukora, tugacuruza n'ubundi bucuruzi nko ku minsi y'imibyizi tugakora ku isoko, tukaza hano mu isoko kuba mukorera. Se ko ndeba ni isoko bisanzwe, nta mpungenge muhura nazo mu kazi kanyu ka buri munsi? Ntazo, dusora bisanzwe nk'abandi bose. Nuko ubwo turangije gusora nyine turakora bisanzwe, ntawe twirukankaho. Ariko kubivuze ko muramutse mubonye ubundi buryo mwarushaho kunoza akazi kanyu? Tubonye ubundi buryo twarangura n'ibikoresho bihagije n'amaporodo wahenze, kuko ubu turi gukoresha porodo idahenze. Ubwo twabonye amafaranga yisumbuye, twashaka ibishoro byinshi, twamara kubibona tugashaka porodo zihenze, ibintu
n'imisatsi tukagura n'amameshi byose tukajya dukora ko no gusuka turabiza ariko biteye ko nta bushobazi ntago tujya tugeraho cyane ubu umuntu umwe yishyura nkanga kugira ngo bamutunganyirize umusatsi kuri biterwa n'umusatsi kungana kuko imisatsi giyici irutanwa kuko irutanwa ni nako amafaranga agenda arutanwa ubu ku buryo rero muramutse mubonye nk'ahantu mukorera nk'itsinda ryanyu ubuse mujya mugira ubwizigame ku buryo murasa ku ntego igihe runaka turabugira tugera kamena hano dutura buri soko inote y'igihumbi n'ijana ryo kwizigama ni ukuvuga ngo iyo bayagutuye niho hahandi uhita ubona mituweli ukabona umwenda w'abana ukabona n'icyo kurya cy'abana urakoze cyane twakugarukaho nanone ukatubwira wowe utubwire noneho nk'itsinda ndabona nawe muyobozi ahari ni wowe muyobozi noneho gutsinda mu itsinda bihagaze bite mu muyobozi mu itsinda nta kibazo kirimo gute mu mwageze kuki ubu umuntu urimo mu itsinda avuga ko yigejeje kuki ni ukuvuga ngo turakora tugahahira abana tubarihira amashuri bakiga tubatangira mitiwere mbese nta kibazo tugira nta nubwo dusabiriza tugarutse rero kuri bya cya kintu cy'ibyifuzo niki mwumva nk'itsinda mwifuza mugabo ati twe turamutse tubonye ibi n'ibi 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 dushobora gukora salo nziza igezweho y'abadamu ese nanone umuntu akanibaza ubumenyi bwo murabufite buhagije cyangwa muzi gukora ibintu bimwe gusa murakoze njyewe icyo nifuza bamwe kubera ubushobozi buke twarize tugarukira hagati mu bintu bya salo kubera ubukene ubwo ni ukutishoboye bamwe turabigerageza turi mu cya kabiri twasaba nk'umuntu wenda uhani twasaba nk'inkunga tugasaba nk'umuntu uhanitse hejuru ubizi neza wimetirije muri za nkunga wenda akadufasha tukametiriza natwe ku buryo twagaba amashami hirya n'abandi baje nyuma barimo batabizi bakabasha nabo kugira icyo bamenya nuko tukazamuka gutyo murakoze ubu ngubu tuvuze araho nabonye saro hamwe tuvuze ko namwe mugize amahirwe kubona ibikoresho nka biriya namwe mwakora ibi mukabona n'ibikoresho muri rusange mwahangana nabo ku isoko twabikora ndabona nuriya arashaka kutuvugisha nawe gira icyo utubwira uriyizeye cyane ku bijyanye no gukora saro ndiyizeye cyane kuko tubonye ibikoresho twabasha gukora tukiteza imbere nimba tubasha gukora ku isoko tukizigama igihumbi tugatangira abana minerivari tukabahahira tugatangira mitiweli tubonye saro noneho byakiyongera n'abana bacu tukabasha kubarerera bakiga heza wowe wageze mu itsinda ryari njyewe mazemo umwaka umwe wonyine uracyari na mutoya ari niwe muto ni njyewe mutoya ni nanjye bucura muri bo ariko ndiyizeye cyane kuko nagira icyo nigezaho ubu ngubu ku bintu bijyanye no gusuka amamenshi gukora n'indi misatsi n'iki byose urabimenye ndabimenyere kuko najemo niyizeye ntangira ko ninatangiye kwigaho gakeya ubushobozi buranga wigagahe nigaga hano muri saro z'ingarama muri bano bagore bari kunyigisha ese ubona ko haramutse habonetse nk'ishuri hafi ahangaha ryigisha ibintu byo gutunganya imisatsi n'iki ubona hari abantu babiyoboka nawe ubwawe waza kongera ubumenyi ubona rikenewe murakoze ishuri ryo rirakenewe kuko natwe twariyoboka nk'ubu ngubu ubashe gukorera umuntu atari nka hano umuntu aguha ijana magana abiri afite mwica akaguha magana atanu akaza ari bugwa hejuru y'igihumbi bibiri urumva ko wagira icyo wigezaho no mu rugo urugo rwawe ukaruteza imbere ufite abana bangahe ufite abana babiri ubu mwese muba mufite abana bose ku buryo ibintu mukoze byose mugerageza gutuma urugo rubaho neza umuntu afite abana nta muntu urimo hano udafite umwana icyifuzo cyanyu rero ku buryo habonetse ahantu mukorera n'ibikoresho rwose byaba ari inkuru nziza kuri mwe byaba ari inkuru nziza cyane kuko natwe twajyamo twishimye tugafatanya tugatera imbere bivuze ko se amafaranga mwakoreraga hano yakwiyongera amafaranga yakwiyongera cyane nakubwiye ni nk'ubu ngubu wenda umuntu akeye nka bibiri ariko ubaye uri muri saro ntiwajya munsi ya bitanu bitaratu birindwi ubwo rero urumva ko ayo mafaranga ugiye ugatangira wenda nk'itsinda ku munsi ritura igihumbi atari muri rya rimwe mu cyumweru urumva ko wazamuka ugatera imbere reka ngaruke ku muyobozi mubona ahazaza h'itsinda ryanyu hameze hate ahazaza ni heza mufite ubushake mufite
intumbero ku buryo haramutse nubwo bufasha hari icyo mwagera. Murakoze, haramutse haje habonetse ubwo bufasha twazamuka cyane. Tugenda tugana nko ku musozo w'ikiganiro, ni iki mwasaba abantu bazakurikira iki kiganiro barebye n'akazi mukora, kuko burya umwuga wose ni umwuga birabatunze, ni byiza, ariko mukaba mufite no kuba mutekereza ejo hazaza k'ibintu byakora, n'ubwo butumwa waba. Twebwe turasaba inkunga y'ibikoresho by'ibyo dukora, kuko ntabwo navuga ngo ndasaba inkunga y'ibyo ntakora, ndasaba inkunga y'ibyo nkora kugira ngo nzabashe gukomeza umwuga wanjye n'umwana nzabyara nzawumwigisha. Murakoze. Nta kindi mwakongeraho? Niki wowe ubona abadamu bari gukora bakora umurimo nk'uyu nguyu, nk'umuntu w'umugabo w'umuturage hano muri Ngarama, aho badamu babona ute, ubona bimeze bite? Watangira uratwibwira. Njye banyita Sengiyumva Jean de Dieu, ntuye mu mudugudu wa Twegerane, umurenge ni Nyagihanga. Ni ukuvuga aba badamu mba mbona umwuga bakora biteza imbere, bagakuramo ibiryo by'abana, bagakuramo amafaranga y'intuza y'imyambaro y'abana, bagakuramo nayo kubarahirira mu mashuri. Watangira utwibwira mama. Amazina yanjye nitwa Mukageni Imana Claudine, ntuye mu murenge wa Nyagihanga. Ndeba ninjye turi kuganira. Umurenge wa Nyagihanga mumeze mute? Turaho ni ibisanzwe, ariko ibintu byarahenze ku masoko. Ukaba uje mu isoko ryawe ukora iki noneho? Hano hari abadamu biteje imbere banakeneye ko bashyigikirwa, bakawukora iki? Nanjye ndi mu itsinda ryabo, ndadefiriza nera produit hano na kata. Ariko nawe biragenda? Biragenda nyine, ni gahoro gahoro, ariko nyine tuba dukeneye ubufasha. Urabona yuko hano baduhaye ikibanza n'ubundi ni nk'ahari mu muhanda, abantu hari igihe bacaho barangaye bakatumenera ibintu. Turabasaba yuko baduha isoko rifatika, bakaduha n'ibikoresho, kuko harimo n'abantu baba bafite nyine ubwenge bwo gusuka n'imisatsi, bazi no kudefiriza, ariko bakabura ubushobozi bwo kuba bashinga saro. Ubwo rero urumva yuko biba bitubangamiye, ariko babidukoreye ibyo byose twarushaho kwiteza imbere. Ubu se nk'umushinga wa saro waba uhagaze nk'amafaranga ngawe ugereranije? Saro mwifuza? Saro twifuza biba bisaba amafaranga menshi, kuko byasaba gukodesha inzu n'ibikoresho nyine byo gusuka imisatsi no kudefiriza, ni menshi ntabwo twapfa kuyabona. Niyo mpamvu tubasaba ubufasha. None nk'ubu ngubu mubonye nk'umuterankunga, umugira neza, ushobora kubaha nk'igishoro cyangwa se akabagura, mubonye saro mukabona abantu bashobora kubagurira ibikoresho bakabakodeshereza inzu, yenda tuvuge mu gihe kingana yenda nk'amezi atandatu, nyuma yaho mwakomerezaho mukabona ubushobozi bwo gukomeza kubyikorera? Cyane rwose twakomerezaho natwe, kuko n'ubundi amafaranga twatumaje kuyabona uko turi hano, nta muntu waba uri tsinda cyangwa ikimina byajyamo amafaranga tukajya tuyabikamo. N'ubundi ubwo ngubwo ayo mezi atandatu yazajya gushira natwe igishoro twarakibonye, umuntu afite n'aho yigejeje. Ubwo se ubwizigame bwanyu nta kintu mwakuyemo ku buryo mwakwikorera iyo saro? Abari macya nagagwira, kubera yuko umuntu ahahira n'abana n'utundi tubazo twa mituweli ku ruhande, nagagwira nagapfa kugwira. Harya mwambwiye ko umwana mwambwiye ko umuntu mu defiza kurangaye umuntu umwe, ubundi ni igiceri cy'ijana. Igiceri cy'ijana? Ubwo saragwira yari umusatsi mukeya, ni igiceri cy'ijana yari dutangira ngo kuri uwo wawe ijana, iyo wisumbuyeho natwe twurizaho nk'ibindi biceri bikeya nyine. Urumva rero yuko ayo mafaranga ntabwo yapfa kugwira umuntu aba ari buhahire n'abana, ari butange n'iyo mituweli ngo umuntu azagira ikindi akuramo, ntabwo biba byoroshye kubera yuko ari makeya cyane. Nako nyine babidukoreye gutyo, bakaduha aho gukorera hasobanutse, hari n'abatinya kuza hano nyine ngo izuba rirabica bakigira hariya, kandi bakabaye baza hano babidukoreye gutyo, byaba ari byiza cyane twakiteza imbere. Mbega none se naguciye muri uvuga iki kibanza muragikodesha? Turahakode. Umutanga ngayo
kwishyura ibihumbi bitanu magana inani. Uko mwakoze cyangwa ku kwezi? Reka rero mbashimire. Dutanga n'andi nanone, dutanga bitanu magana inani, tukongera tugatanga n'andi nanone bine magana inani, ni kabiri ubwo mu kwezi. Reka rero mbashimire ikiganiro tugiranye mu itangazamakuru. Tuzakora ubuvugizi turebe ko hari icyo itsinda ryanyu, burya biba ari byiza kubona abantu bibumbiye mu itsinda, kuko byoroshya kwihutisha iterambere kurusha uko umuntu yaba ari ku giti cye, sibyo? Tuvuge uyu muntu ashaka kwinjira hano, kwinjira muri noza yanyu mu itsinda ryanyu bisaba iki? N'ubuntu ariko mufite amategeko. Iki nyine kandi ureba natwe ari make yadukorera, araza tugafatanya gusa bisanzwe nta kindi. Hari ahandi hantu mujya muteranira se ku buryo umuntu yabasura nk'umunsi runaka hano muyo namwizigamye nk'uko gutyo mujya bibaho cyangwa mubikorera hano mugataha? Tubikorera ahangaha, umuntu agakora umuntu akajya mu gatsinda ke ku ruhande, nuko nyine bikarangira gutyo kubera yuko tuba dusa nkaho tudashinga duhari tudahari. Nyine babidukoreye gutyo byarushaho kutunezeza, byarushaho kutunezeza. Ubwo isoko, iyi soko ritabaye, isoko ritabaye mukora iki? Tujya gucicura duhingira abantu bakomeye uko nyine. Ariko ubwo ni ukuvuga ko muramutse mubonye nk'iyo saro no mu minsi itari isoko mwakora? Banatumenyera nyine no mu minsi itari isoko umuntu akajya aza agakora nta kibazo. Murakoze rero ku kiganiro tugiranye, tuzakomeza kuba hafi tuganire, sibyo muyobozi? Nibyo. Niriye ijambo ridusoreza watu. Ijambo risoza, ndabashimira mwagize neza, murakoze kutubwira ko muzabasha kutuzamurira mu by'iterambere byacu. Murakoze. Murakoze cyane. Namwe murakoze.